demokrasi nya demokrasi abaruda nabaruda kazi mwese mwese kwisi yose ishingiro mu Rwanda mu rw'imisozi igihumbi n'akarere k'ibiyaga bigari na Afurika n'isi yose demokrasi yogere nyayo batazaba beshi baba tekinika papa demokrasi nziza kandi yihuse narahasesekaye umurunda mukuru umudemokrate nyawe ku isi yose bose babireba babyumva papa demokrasi nziza kandi yihuse umurunda mukuru kizigenza umuyobozi nyawe ku isi ya rurema batazaba beshi umusaza w'ukuri umusaza impirimbanyi nyampirimbanyi papa demokrasi nziza kandi yihuse w'umurunda mukuru utikoraho bityo rero the phase of the quickest democracy globally papa demokrasi nziza kandi yihuse ku isi yose narahasesekaye batazaba beshya umurunda mukuru mu mpakanya ndahire nyobora igihugu ntunganya akarere k'ibiyaga bigari Afurika n'isi yose bityo rero demokrasi yogere ku isi yose kandi yihuse itagira imikino muri iki kinyejana n'iki kinyagihumbi bityo rero nzane ya nyayo ifite ubudasa koko ni demokrasi nyayo kandi nziza yihuse bityo rero abaruda n'abarudakazi ku isi yose mukomere cyane ntimukagamburuzwe iyi niyo demokrasi nziza kandi yihuse ya nyabyo koko bityo rero baruda mwese n'abatari abaruda iyi demokrasi nziza kandi yihuse ni yacu ni yanyu twese hamwe.